Shalom. Tabasuje mwese mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo aho muherereye hose. Ntakubisa kugira umunsi nk'uyu umwanya nk'uyu aho dusabana n'Imana. Ni umugisha ukomeye cyane kugira umwanya nk'uyu. Ubwiza bwa data reka bukwirakwira impande zawe zose mu mibereho yawe yose mu byo werekejeho byose amaboko bikwerekeyeho byose mu izina rya Yesu Kristo by'umwihariko humuka amaso murikirwa rwose mwijima wose icyitwa umwijima cyitwa ubujiji cyitwa kutamenya cyangwa se kuburi kurengana cyangwa se urahantu udakwiye kuburi cyose gikurweho wimurwe ujye mu mwanya wawe izina rya Yesu Kristo n'izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Oh thank you Lord. Data shimwe cyane. Dufite umugisha udasanzwe iteka ryose wo kubona umwanya wo kumva aya makuru meza y'ibihe byose amakuru atagira igipimo cy'ubwiza amakuru atagira intangiriro ntagire n'iherezo kuko avuga iby'urukundo rutagira itangiriro n'urugira iherezo wayanganya iki wabinganya iki ariko Imana ishimwe ku bwa Yesu Kristo wahindutse inkuru nziza y'ibihe byose. So inkuru nziza ni Kristo Yesu waduhindukiye ubwugamo n'uburyo bwose dufite uyu munsi wa none. Hari uburyo Pawulo amvugamo mu Bagalatiya 6:14 aravuga ngo ariko ngewe sinyiratana ikindi keretse umusaraba w'umwami wacu mayani magambo urupfu rw'umwami wacu Yesu Kristo wateye ku iby'isi bimbera ibibambwe no kuvuga ngo watumye bipfa nanjye nkabera iby'isi nk'ubambwe ubwo nanjye meze nk'upfuye imbere yabyo mayani magambo ntasano mfitanye nabyo si bizima kuri njye nanjye sindi muzima kuri byo ubwo bivuze iki nta kintu na kimwe cya exist na kimwe kiriho niyo no kwiya yari imperuka. You see umusaraba wazanye imperuka ku isi ya mbere ihita imera nk'ibambwe uzana imperuka nanone ku buzima bwanjye ni ukuvuga ngo ubuzima bwa mbere nari ndiho bumeze nk'ubwabambwe. So si ni ari ubuzima bwa mbere bwaragiye ari we muntu wa kera ari umubiri w'icyaha ukurwaho mbega ubuzima bushya bwari bugiye gutangira nyuma y'imperuka yaberewe ku musaraba. Umusaraba uraremereye ku buryo wazanye imperuka y'isi ya mbere. Washyizeho imperuka y'isi ya Adamu. Ariko ntabwo benshi babonye ko ari uko bimeze. Nyamara mu maso y'Imana ni uko bimeze. Kwambaye marinette Paul ari kutwambika muri uyu murongo uvuga ngo ariko ngiye sinyiratana ikindi keretse umusaraba w'umwami wacu Yesu Kristo wateka iby'isi bimbera nk'ibibambwe mu yandi magambo watumye isi ibera nk'ibambwe cyangwa ipfa ikavaho cyangwa warimbuye isi yapfuye. Isi ntabwo ari iy'ukuri kuri njye, iyo mwite isi kuri mwebwe ntabwo ari iy'ukuri kuri njye. Iyi ni Paul. Nanjye nkabera iby'isi nk'ubambwe nanjye ariko ntabwo ikimbona, njye sinyibona nayo ntikimbona. Mu yandi magambo twaratandukanye burundu. Wari uzi ko hari isi urimo ariko bitavuze ko n'abandi bose ariyo si bari gukoreramo. Isi turimo zigiye zitandukanye bitewe n'uko ubibona. Ibyo ubona birema isi runaka ubamo, ibyo wumva
biremisi runaka ubamo. Urumva nicyo kibazo cy'ibyuzi. Kuko ibyuzi biragufata bikagushyira mu isi runaka. Isi yawe ikakumerera gutyo kumbe bishingiye ku byuzi. Hanyuma n'undi nawe ibyaze isi ye bikamumerera gutyo. Isi imumerera gutyo kubera ko ari ibyaze. Nuko biteye ntacyo wabihinduraho uretse kubimenya. Imeze nk'uko yavuze ngo ntago warwanya ukuri keretse kurwanira. Nta kintu urumva ukuri n'ukuri. Ntacyo umuhamagara twese duhamagarwa ni ukumenya iby'uko kuri. Ariko njyewe sinyiratana ikindi. Nari nabajije ikibazo mbese koko nawe nta kintu wiratana keretse umusaraba wa Kristo Yesu ureba umurongo wa 15 ngo kuko gukebwa kutagira umumaro. Ibintu byose nta na kimwe Pawulo yavugaga cyoroshye. Kuko gukebwa kudafite iki ngo kudafite umumaro ngo nikugira ngo nikugira umumaro ngo cyangwa kudakebwa. So gukebwa ntacyo kumaze no kudakebwa ntacyo bimaze. So ni ukuvuga ngo navuga kugukebwa ushobora kuvuga ngo noneho ushatse kuvuga ngo twe gukebwa. No ni nk'ibi rero dukunda kuvuga. Umuntu araba atararangiza interuro ye ukabura shoje. Gukebwa ntacyo kumaze. Imirimo itegetswe n'amategeko ntakimaze. Ubwo ushatse kuvuga rero twikorera ibyaha kandi turi kuvuga ko gukora ntacyo bimaze. Gukora iyo mirimo ntacyo bimaze. Oh, glory, I pray. Ndagusengeye ngo uhumuke. Kuko gukebwa kutagira umumaro. So hari imirimo igaragaza itegetswe n'amategeko itagira ikimaze. Ariko none ikibazo kiri ngo umuntu agahita yumva toke ushatse kuvuga noneho tureke gukebwa uri guhamagarira abantu ngo babeho badakebwe. Nicyo bagombaga kumwakiza. None se wowe urumva ari ikindi, hari ikindi kindi batekereza. Ari ibintu bimwe binangaza. Iyo wigisha, iyo uyishuri ubutumwa bwiza, ushobora no gupredicting, ushobora no kumenya ibyo abantu batekereza, ushobora no kubyibwira, ushobora no kuvuga ikintu kimwe ukabuza icyo agiye kubaza, ukabuza icyo ari busubize, ukabuza icyo ari, mbese biratangaje. Nacyo gituma a fourth theory Paulo yagiye yandika mu buryo bwaho akajya yantisipa icyo umuntu ari bubaza akagisubiza. Uwo yabagazi icyo uri bubaze nuko nguko bigenda kuyavuza iki umuntu uri mwijima yumva ikindi ari ikindi abona cyangwa yumva kandi utakivuze. So reka rero asoza interuro ye yose. Kuko gukebwa kutagira umumaro. Ubwo numva kavuze ko gukebwa kutagira umumaro ubwo abantu bihutiye kuvuga none ushatse kuvuga ngo twe kudakebwa. Oya, cyangwa kudakebwa no kudakebwa nta mumaro bifite. None se finalement bigenze bite? Ni nk'ukuntu nshobora guhagaranka kubwira ngo igiti kimenyesha ubwenge bw'ikiza n'ikibi. Ariko mu icyo kintu igiti kimenyesha ubwenge bw'ikiza n'ikibi cyose Imana ntago igikeneye. Kuko icyo ni igiti gifite amashami abiri, sibyo? Ubwenge ubwenge bw'ikiza n'ikibi, right? Now ikiza ni ikihe? Reka tuvuge gukebwa. Ikibi ni ikihe? Ni ukudakebwa, sibyo? Noneho Paul ari kuvuga ngo iki? Kuko gukebwa kutagira umumaro, mu yandi magambo ikiza cyo ku giti kimenyesha ubwenge bw'ikiza ntacyo kimaze. None ushango dukora ikibi ni ya mitekerereze y'ikiza n'ikibi. Aravuga ati nicyo kibi nacyo ntacyo kimaze. None se kudukuriye ikiza n'ikibi tubeho gute? There you go. Nibyo nyine turi kubona ko abantu bari kurwanira ni mu kiza n'ikibi, kiza n'ikibi, gukebwa kudakebwa, gukeba kudakebwa, mucyo ibintu nk'ibyo. Aravuga ngo keretse kuba icyaremwe gishya. My. Adukuye mu byiza, adukuye no mu bibi. Ariko dutwara he ngo kuba icyaremwe gishya? Kuba icyaremwe gishya se ni ibiki mama? Ibi bintu by'icyaremwe gishya rero nawe bihuriye n'icyiza n'ikibi. Nta naho bihuriye no gukebwa cyangwa kudakebwa. Ni ikindi kintu kidahuye no gukebwa. Si idini ryose aho riva rikagera ryubakiye ku cyiza n'ikibi, cyiza n'ikibi. In fact byigisha ngo bakore icyiza ngo bareke ikibi. Ariko kuri rya giti kimenyesha ubwenge bw'icyiza n'ikibi, icyo Paul avuga ati cyo nacyo ubwacyo ni ikibazo ko gifite inkomoko ku giti Imana itateye, Imana idashaka. Igiti kibi.
ikintu cyose rero gituruka muri icyo giti kibi niyo cyaba kigaragara ko ari cyiza si cyiza nkuko yanzoka yashutse Eva ngo yitegeje ngo abona ngo kuko icyo giti ni iki gikundiro ngo kandi cyifuriza umuntu kumenya ubwenge agarukiraho yese ngo cyifuriza umuntu kumenya ubwenge oh mbega ikinyoma cyakwiye si ngo keretse kuba icyaremwe gishya ikintu imana kumbi ishaka no kuba icyaremwe gishya kuba icyaremwe gishya se ni iki nicyo nkubwira nicyo twasobanuye ho fond of again kuba icyaremwe gishya ni ikinyuranyo cy'umuntu wa kera umuntu wa kera yakuweho kugira ngo habeho umuntu mushya kumenya icyo gishya cyaje rero icyo gishyuri cyo uwo mushyuri we nicyo ashaka kumenya nicyo ashaka kumva habwo ari ibyo uri gukora uburi kurwana nabyo ya nicyo wabaye cyo muri Kristo nicyo wahindutse cyo muri Kristo mbibutsa yuko mu mashusho Aburahamu yari yaragizwe yarabazwe gukiranuka ahabwa ikimenyetso cyo gukebwa bo baragenda bibagirwa ko ikingenzi ari iyo mpano yo gukiranuka baguma kuri cya kintu cyitwa gukebwa bari cyo bagenderaho we oh god uyu munsi wa none rera rikubwira ngo ikiremwa gishya nicyo kingenzi ntabwo ari gukebwa cyangwa kudakebwa ubundi ibi ni bishya pe ibi ni bishya numva ngo nagushyigikiye sibyo uwigisha imirimo itegetswe n'amategeko nanone nushyigikiye uwigisha ikibi right hose uvuyeyo turi kukwereka Yesu Kristo igiti cy'ubugingo kitawe utavuga ngo nikiza nikiboye ubugingo la vie buzima ngo menye ikintu kimwe gusa apana bibiri ikizi kibi kiza n'ikibi gukebwa kudakebwa gukeba ibyo byose ni imyumvire n'imitekerereze y'uburyo bubiri ibyitwa imitima ibiri uri kubibona kuba icyaremwe gishya none se harya umusaraba wakoze iki si wo ku musaraba kandi tumenye iki ko umuntu wacu wa kera yabambanywe nawe ku musaraba se nuri kubona ko umusaraba ari wo wakuyeho umuntu wa kera nuri kubona ko umusaraba tukwiye kuwirata kubera ko wahitanye umuntu wa kera wahitanye gukebwa no kudakebwa kugira ngo tube ibyaremwe bishya mana ishimwe cyane si icyo gituma iby'isi b'imbere nk'ibibambwa ibyo bintu nakibyirata ibyo bintu ni nk'iby'isi ibyo bintu si byo bimoving si byo binkoraho no si ibigaragara nicyo ndicyo muri Kristo Yesu nicyo gifite icyo kivuze nicyo ari kuvuga icyo uri cyo niki muri Yesu uzi icyo uri cyo muri Kristo Yesu ndengezaho iryo jambo muri Kristo Yesu kuko ushobora kwibeshya ngo uzuriwe ariko nushaka kumenya uwo uriwe kugeza igihe wibonye muri Kristo Yesu kubera iki niwe kirahuri twireberamo so mbwira rero niba wareba mu maso yawe ngo wowe ubwawe udakoresheje indorerwamo mbwira icyo ukoresha kugira ngo urebe mu maso hawe si indorerwamo niye ni Kristo so Kristo niwe wenyine utuma tumenya abo turi bo so kubwibyo uwo niwe wenyine twireberamo tukamenya uko dusa n'icyo tubonye mu ndorerwamo harinde harimo Kristo mu yandi magambo dusa nawe iyo niyo shusha ashaka kugira ibindi byose ni ikinyoma Pawulo ibyo yarabishuriye aravuga ati bakundwa nta kindi nyirata nirata iki ko natunguwe ndebye mu ndorerwamo nkabona nsa nawe ntari nzi ko ariko bimeze aha ati nta kindi rero nshaka kumenya keretse Kristo nta kindi nshaka kumenya mu yandi magambo sinshaka kureba hanze nshaka gukomeza kwirebera muri iki kirahuri ndeba ubwiza bwanjye muri Kristo Yesu Imana ishimwe glory Imana ishimwe cyane ngicyo icyo ari kwita kutagira icyo yirata kiretse umusaraba wa Kristo Yesu kandi ko wateye ko kisi bimera nk'ibibambi nake bibera nk'ibibambi nakerekana yuko icy'ingenzi ari icyaremwe gishya so gukebwa cyangwa kudakebwa shalom shalom ndagira ngo mbibutse gukora subscribe kuri Church of Life Rwanda aho ni kuri YouTube channel ya Church of Life Rwanda ushobora no kureba kuri Facebook ndetse na Instagram dushyiraho ibintu bitandukanye kugira ngo bikubake ndagira ngo nawe kandi ugire uruhare rwo kubikwirakwiza reka dusangize abandi ubutumwa bwiza niwicaraho ntugumane ayo makuru gusa
wenyine gira ndundu sangize uyu ni wo murimo dufite ibihe byarahindutse ivuga butumwa byarahindutse nago bikiri ku muhanda ngugende wirirwa uvuga icyakora ushaka gukoresha platform ufite ufite imbuga nkoranyambaga ufite aho ukorera aho ushobora kwacisha ubutumwa ushaka ko abantu babona ndagira ngo ubikoreshe ubyaze umusaruro mu izina rya Yesu shalom shalom